Mwiriwe sheri. Mwiriwe tese. Mwiriwe neza uyu munsi wagenze neza. None so mpaye amazi. Amazi? Mbonyemo robine se cyangwa n'imisoro. Ufite tuvuga ko mu rugo nta mazi arimo sheri. Nese wa ntabuze amazi abari. Adari ntiwajya no kuyavoma. Gusiga suzugura cyane no kubera iki ko. Nubwo nagukoye mu bakire ugasanga no mukene. Niyo mpamvu usigaye usuzugura. Utagusuzugura ari. Ngende umwana wawe se kubyo urimo amazi. Ariko numufasha wanjye. Aho ntaho bikirisha ariko. Okay. Nta n'ibiryo se bihari basi ngo ko numva meze nabi ndashonje. Ariko sikanyibagiwe. Ndarushye. Urushye zuvuye guhinga. Erega mba nagiye no gushakisha imibereho y'ubuzima. Ahubwo mubazi ndarya ryanjye. Nani se basi ngende kugitekera niba utanabintunganyirije. Wese niba bihari wajya ukagitekera aho gukangabura. Noneho reka njye kubyitekera ariko nawe cyageze gusubira. Ahubwo twumvikane. Ashe n'ukuntu ukunda koko. None ko gutangiye kuzuzugura gutya. Girisha ahubwo kamugiri nawe. N'ubu ugiye kubiteka ucana amakara ukoze kuri gaz urabizi ko njye ntayora amakara. Amakara se basi arahari. Amakara numva si ariko musigaye muduhohotera rero namwe. Ntabwo dufite abatuvugira. Hari amaribe hari n'abayobozi uzajya kureka. Ahubwo jya guteka. Nanjye nzakira. Uzakire nzawe. Gukora cyane. Ubundi baravuga ngo kora cyane ukuremo ubunebwe uzagera ku nzozi zawe. Nanjye nzakira rwose pe. Reka nkutekere twirira aho. Tujya kuntekera nk'abana y'amagambo. Abagabo b'iki gihe abagore nitwe tuzadukora imirimo mwe ntacyo mukora. Jya guteka aho guho. Mutwaze kandi tukamubwira ntukajya ugenda inyuma w'umusakuzi genda ntukajya unsakuriza wagiye ubyitwaza se ukora ibintu vuba vuba. Dore ibintu byose hano byandagaye. Nuko nabona ko naniwe. Ushaka kwikigiriwe. Naho hajya urutakare ubundi umara iki mu murimo. Ni kare umuntu. Dore niba hunganisha hanze. Kono mvuga nabi ariko wa mugabo we. Gera teka vuba vuba. Urugero. Akubona nakantu kari aho mu nzu koko. Nta n'amazi arimo aho ngaho. Akira muramire mugabo mu nzu. Yego shana da. Ariko nawe isubiyeho. Iteka vuba vuba. Birava vuba. Mbega icyaka. Hey. Ariko rero gira vuba vuba. Gira vuba vuba rwose. Gira vuba. Yanga we. Iri mugeze kwa kanyandikwe. Ninde? Iri kwa kanyandikwe. Wiriwe. Meze bitera. Kari kuri uwo wega makuru. Abana namoro kabisa. Iragenda. Nanyu mvane mu kazi. Nje nibwo narembe muri madere dusanze nihanagura n'uburimiro. Ndayibona. Meze bite? Vazi. Urabona rero ngiwe. Aranumve mu kazi hano hepfo. Ari mbonye note y'igihumbi. Nako twasimukira hepfo ku muhanda tugasangira icupa. Ariko kanavuze ndikosha. Kuranga. Ariko nanjye bwawe ukore. Yari yakuraga. Yewe. Wenga. Yasanga. Ureke para Tanzania kapo. Musomyeho. Basetse byo n'umugabo. Ageza mu rwagwa. N'umuhama. Amaye. Wawundi yazanzoka bajya bavana zanagera nawe dore ko ndayagutanye. Ako inzoga.
ikintu wagira ni kimwe soma wajya ukuruzi gukurura nk'uruhombo rujyana amazi kumuhaye tugenda ujye kungurira iyo nzoga wari unyemeye none suze kunywera inzoga ngaho agera vuba igabanyemo. Mwiriwe. Nari numvishe muvuga ngo muragiye kandi byari bimaze gutungana. Mva mubwire muze turi. Nuko tubona abantu baje kunyisurira. Cyaba ngiye ku isatire kwigurira inzoga uri kubunza ibijumba n'ibishyimbo. Nyamara byari bigiye muze turi. Mana we. Bajyana ibyo umugabo mbere ntaho koko. Reka mbitore nyine nakundi. Bitore nyine bigaburira abana. Bitore. Ibyo bishyimbo. Ahubwo ntacyo. Ahubwo ibishyimbo birayobora. ahubwo uretse hari kitari ngo utaza kubimena. Tabimena bino ubwino. Madamu ati ahubwo muri iki nzoga bikeneze. Bajya bajya cyo kwa nawe. Abizi bisomaho ufite ahari umugore ni igicucu zamwirukana. Kuri bikijya ariko wowe urabaye. Niba atanye ibizumbara. Wenda uri ngo nangure na ariko wiba nashatse neza ni nabwo sibyo njye mugiye yewe se iki umukobwa umugore wanjye kugira ngo abakobwa n'abagwije ngiye kurabana n'agahungu na kamwe yigiza byaye ese ko n'agakobwa n'agahungu usumba hari umugore Numva inzara nyinshi nanjye inzara iranyishe kabisa kandi kwa karukuru ubu nezeho ibijumba aho uzi ko ari byo ntabwo ubizi munsi y'urugo ndabyibutse rwose byarashishe kandi ubu bireze wajya kubicukura tugende rwose tujye kubyiba sibyo umukecuru wineza rugo inzara iratwishe yatumennye amaso umukecuru we reka tumwihorere twigendere arabona nyine tubizana ikumwe abavuna muhitumwe inzoga nasize mu hangahiriye biranababaje ko kuruhira abana akibi binazi mumereze inzoga yanjye nasize mu hangaha yayima ngiye kwibaza hatimereze inzoga yanjye ariko mwabana inzoga yanjye ndayishaka cyewe imishike mba nahinze ntabwo ni ibi binazira nasaze reka nongere nkubwire dore reka nongere nkubaze none mbabarira umbwire abantu barajya kwiba ibiryo kwa Hadija harabuze nyine ibi bicucu ingwara inzoga kwisi imishike mba nahinze ntabwo njyewe kwisi imbere wa mukecuru